Wawita, twongeye kugwikaze hano ku isaro Empire. Tugiye kuba tukubwira filime nziza mu buryo bwa recap. Filime yacu itangira dufite abakandida 8 biteguye gukora ikizami. Uko bisanzwe, abambere mu bambere bujuje ibisabwa nibo baba bamaze kwemezwa. Groupe yacu ikimara kwinjira igizwe n'abahungu n'abakobwa, bahura n'umugabo akahita ababwira ko ari we Sylvia w'iki kizami. Umugabo ubwo wambaye agasuti n'inkweto Ewan, ubona ko mu buryo bwa surveillance atoroshye. Mu cyumba ikizami kiba kigiye gukorerwamo haba harimo intebe n'ameza 8. Buri meza iriho urupapuro na nimero y'umukandida uri gukora ikizami n'ikaramu, bivuze ko buri muntu aba ari bwicare ukwe tayari ikibuga baba bamaze kugisenya. Ya groupe yacu igizwe n'abantu 8 bakimara kwicara, umusiriveya ahita babwira ko atari bo ba mbere bicaye kuri izi ntebe. Yewe ko n'ibibazo abandi bagiye babazwa nta n'umwe washoboye kubisubiza. Abakandida bacu bahita bagira ubwoba ko kanya, abandi bati twe nimutuzisha. Kanya umusiriveya cyumva ayo magambo ahita ababwira uti hano ari amategeko buri wese agomba kubahiriza, bitari ibyo ikizamini uraza kuba ugitsinzwe direct. Itegeko rya mbere aba ari uko nta muntu n'umwe ugomba gusohoka muri iki cyumba cy'ibizami ikizamini kitarangiye. Iryo ni itegeko risanzwe. Itegeko rya kabiri naryo rirasanzwe mu mategeko y'ibizamini. Nta ugomba kuvuga yewe, nta n'ugomba kugira icyabaza Sylvia cyangwa umupolisi uhagarariye iki cyumba cy'ibizami. Indi tegeko naryo riba risanzwe. Buri muntu aba agomba gusubiriza ku rupapuro bamuhaye. Hagira urundi rupapuro azamura, ibyo bigatuma itafa mu irushanwa ako kanya. Iryo tegeko naryo rirasanzwe. Wakibaza uti ni iki kidasanzwe rero? Ikidasanzwe kuri iki kizami ni uko buri rupapuro ruriho ikibazo kimwe, kandi buri muntu agomba gusubiza igisubizo kimwe. Mbere y'uko ikizamini gitangira kandi Sylvia akigendera, ashyiraho iminota 8, ubundi akababaza nimba nawe ufite ikibazo. Yamubaza, bose bakinomira ati twabyumvise. Abakandida bacu bagifungura question paper, bose batangazwa n'uko kuri buri kopi nta kibazo na kimwe kiba kigaragaraho. Ibi biratangaje. Umukobwa w'umushinwa kazi uburi mu bagize bano bakandida 8 akimara kubona ko kopi imeze gutyo, mu mutwe ahita atekereza ikintu yahita asubiza cyihuse, ubundi agatangira kwandika kuri kopi zimwe mu mpamvu yumva ko akwiye kano kazi, ubwo harimo experience ndetse n'ibindi byose nk'umuntu ukeneye akazi yahita yandika. Igitangaje, agifata kereyo yandika kuri rwa rupapuro, umusiriveya ahita amuterura akamunaga hanze ako kanya. Uyu mushinwa akazi yakomeje gutakamba asaba ko bamandi mahirwe, gusa umupolisi wari uri muri kino kizami ahita amujugunya hanze ako kanya rwose, bivuze ngo nta yandi mahirwe uba ufite nyuma yo gukora ikosa muri kino kizami. Abandi basigaye bose bahita bagira ubwoba bakibaza icyo bagiye gukora muri ako kanya. Nimba kwandika biri butuma usohoka, igisubizo uri buze gutanga kiraza kuba ikihe? Ubwoba buhita bubica bose. Muri ako kanya umuzungu witwa White ahita yica itegeko rya mbere umusiriveya aba yabahaye ko nawe ugomba kuvuga, gusa we akabivuga mu buryo bwe ko Sylvia yavuze ko na ugomba kuvuga, gusa nigeze ababuza ko bo bagomba kugira icyo bavuganaho, bityo akabasaba ko buri umwe acunga mu mategeko Sylvia yatavuze akaba ari byo baza gukurikiza muri kino kizami. Bivuze ngo abakandida bacu
ari hafi gutsinda kino kizamini. Reka turebe ibikurikiye. Bahita basaba ko bagomba gufashanya bose bakareba ko kino kizamini bagitsinda. Ariko se sha mu kazi wamenya bakeneye abakozi bahangaye ku buryo wafasha umuntu akazi wowe ukabuze ngo ibyo gufasha ako kanya. Brown, umwe mu bagize rya tsinda ry'abakandida bacu ari gukora ikizamini, itabaza White impamvu bakwiye gufashanya kandi bari mu irushanwa rimwe ry'akazi. Impamvu ya Brown irumvikana, ari we wafasha umuntu mu kizamini kandi mwese muri gushaka akazi akeneye umukandida umwe ukamufasha, wagenda ubwira madamu abana cyangwa inshuti zawe kandi naramufashije. Wahita ubusa nawe ajijutse adasubiza Brown ako kanya ko kuri ubu ikibazo bafite ari ugusubiza ibibazo babajijwe, ikibazo bafite atari ugushaka ikibazo, cyane ko kuri izi mpapuro baba bafite nta kibazo na kimwe kiba kiriho babajijwe. Impamvu irumvikana. Ako kanya buri umwe ahita yumva neza ko kugeza ubu ikibazo bafite ari ugushaka ikibazo babajijwe, ubundi bose bagahita bemera gufashanya gushaka ikibazo babajijwe cya nyacyo. Hanyuma buri umwe akaza kugenda gisubiza mu buryo bwe, ariko ikibazo babajijwe bamaze kugisobanukirwa. Atangira gushakisha ikibazo babajijwe mu buryo busa n'ubutangaje. Buri umwe akagenda avuga mugenzi we mu izina, ariko avuga ibara ry'umusatsi afite cyangwa ibara ry'uruhu. Urugero, nimba umwe ari inzobe akamwita uti kazungu, nimba ari umwirabura ndakamwita ati cyirabura. Bakomeza kugenda babigenza gutyo, ariko igisubizo nticyaboneka. White wacu ahita agerageza ikintu gisa naho gitangaje, ubundi akahita ahaguruka. Yahaguruka akabona umupolisi namusohoye, ako kanya ahita avumbura ko mu byo bababujije batigeze bababuza kugendagenda muri sare y'ibizamini barimo. Ako kanya bamwe batangira gukeka ko ibibazo babajijwe byanditswe mu buryo bakoresheje inki cyangwa umuti w'ikaramu utagaragara. Se bahita bigira inama yo kumenagura amatara yose agize icyo cyumba baba barimo, kugira ngo ahite hajyaho amatara ya emergency. Amatara kenshi aba ari mu mabara y'ubururu cyangwa umutuku. Ako kanya White wacu ahita afata intebe agatangira kumenagura amatara agize cya cyumba. Ya matara akimara kumenagurika ahita haka amatara y'ubururu, bakagerageza kugenda batungaho za mpapuro barebe ko baza kubona ikibazo cya nyacyo babajijwe. Gusa ibi by'ubusa kugeza aho nyuma babonye ko nyuma ya rya tara ry'ubururu hari irindi tara ry'umutuku. Gerageza uburyo bugiye busa n'ubutandukanye kugira bamenye ikibazo cya nyacyo babajijwe, gusa byose bikaba iby'ubusa. Bruno nyuma aza kuvumbura ko ubu icyo barimo atari ikizamini, ahubwo bari gukinishwa umukino uri kurebwa n'abakire. Hanyuma buri muntu uri muri uyu mukino akaba ahagarariye umukire runaka wamushyizeho amafaranga runaka. Bose nibabanza kubyumva, gusa Bruno wacu agenda abaza buri umwe uburyo yamenye kino kizamini ndetse n'uyu mwanya w'akazi baba bapiganirwa. Gusa aza gutangazwa n'uko Bruno na White ubwabo iyi kampani ariyo iba yarabishakiye ngo bazaze muri iki kizamini, ubundi babaha akazi. Bihita byumvikana ko neza bari mu nyungu za kampani, bose bakemeranwa ko uyu ari umukino bari gukinwa, kandi umukino bose barimo ndetse no kuwusohokamo bishobora kuza kugorana cyangwa se bamwe muri bo bapfuye. Bahita bajya muri game neza. Sasa noneho bagatangira gushakisha ikibazo cya nyacyo babajijwe. Ubundi umwe muri ba bakobwa bagize iri tsinda, mwibuke ko tayari umushinwa w'akazi yavuyemo, ubu dusigaranye abakandida barindwi. Nuko umukobwa umwe ahita yiyemeza kugenda agafata brike ibiri mu mufuka w'umupolisi,
ubundi agasaba ko abandi bose basigaye bayisha impapuro zabo ubundi agacana ya aplike wenda nyuma bakaza kubona amagambo asa n'ahishe ari kuri rwa rupapuro. Ibyo nibikora ubundi White ahita yiga umutwe wo kubwira wa mukobwa ko agiye gufata urupapuro rwa wa mushinwa kazi ubundi bakarutwika bakarwengereza alam none w'amazi akaza kuhita amanuka asa n'abaje kuzimya inkongi y'umuriro ubundi z'amapuro zabo bakahita bazitosa bakareba ko nibura bari buze kubona ikibazo babajijwe. Ibyo birakunda gusa igitangaje White ahita afata urupapuro rwa wa mukobwa akaba ari rwatwika wa mukobwa yamanuka agahita asanga White yamubeshye ko kugeza ubu question paper ye nayo aba afite. Ako kanya umusiriveri ahita asohora uyu mukobwa dusigaranye abakandida batandatu. Kwe neza ko kuva irushanwa ryatangira nta muntu n'umwe uratsinda uno mukino. Ibuka neza ko twatangiranye abakandida 8 bari biteguye gukora kino kizami ariko umuntu umwe niwe wenyine w'ingenzi wari ukenewe kugira ngo ahabwe kano kazi. Kugeza ubu dusigaranye abakandida 6 bagomba kuvamo umwe uri buze gutsinda rino rushanwa bityo agatsindira kano kazi. Kora subscribe no ku isaro Empire ndi part 2 izi kugeraho vuba cyane. Uzamenya muri part 2 muri aba bakandida 6 wabashije gutsinda uno mukino icyo umukino wari ugamije ndetse n'uwari ubiri inyuma. Kano gatukiye kumenya no kumwe mu bateguye uno mukino nawe yarari mu mukino. See you next. Subscribe and go and comment.